Vogliamo venire. Oh, se la rifai mas. Urahakanye. Ngo bajyaga bamubwira ngo imbogamizi nini yari afite. Ngo bamubwiraga ko najya kuri social media ashaka kuzabura umugabo. Ako kantu gashobora kuba karaguciye. Oya. Uyu munsi we ndaje nka movie yanditse bakaguha amafaranga afatika kandi wenda izakuzamura. Ariko wenda bakaguha nka role yo gukina uri indaya. Bakunzi ba Umoja wetu TV ndetse na radio twongeye kubaha ikaze kuri uyu munsi nkuko mubibona kuri ekara zacu twitiranye n'abatumirwa babiri tugiye kuganira byinshi bitandukanye nubwo nzi ko aya masura benshi musanzwe muyazi biza kuri guseka na masura asanzwe azwi kuri social media aho waba uherereye hose hakurya amazi muri Afrika mu Rwanda ndetse n'ahandi hose nimba utabazi baraza kutwibwira kugira ngo tuze kurambura ikiganiro twamenyanye turahera ku ruhande rw'iburyo biza iburyo ni murakoze nitwa Cyuzuzo Patience cyangwa se Iza mu bihe cyangwa se Laila muri Brenda Book kuri All Corners Films. Ruhande rw'iburyo noneho murakoze cyane nitwa Kambanda Mutesi Winnie nkaba nzwi ku izina rya Zoe mu bihe series. Mwembi muri abakobwa bakina film cyangwa se bahurira muri movie wenda abantu benshi basanzwe bakurikirana ariko wenda hari abantu wenda bibazaho byinshi bitandukanye mukina izihe role wenda nko muri filime wenda imwe muzo mukina ukunda nko gukina iyihe role duhere ku ruhande rw'ibumoso yewe rero nkina role zisa naho zikomeye z'umujinya ubugome ibintu nk'ibyo ngibyo nyine nkina ndi umuntu ugira umushiha uri umudebande. Hanyuma umugenzi wawe? Njye nakinnye ndi umwana w'imfubyi urerwa n'ababyeyi batarabe akabimenya inyuma ariko atabibwiwe n'ababyeyi be abo bitwa ababyeyi be abo nyine bamurera. Nuvuga ngo wakinnye uri imfubyi ariko urerwa n'ababyeyi utazi ko ari bo. Sorry, wakinnye uri imfubyi yego utazi ko ababyeyi ba ndera atari babanje ariko bari bo? No, ntabwo bari ababyeyi banje. Ahubwo no kubimenya nabibwiwe n'ababyeyi bahandi batari ababyeyi abo ngabo nyine bandera. Ni ukuvuga ngo wari imfubyi ariko uzi ko abakorera ari bo babyeyi nyuma uza gusobanukirwa ko atari bo ubibwiwe nabo. Reka dusubire noneho inyuma mu kiganiro wenda dutangira nk'abitegereza Liz ni umukobwa muto cyane wenda sinzi nimba ari muto hehe ariko wenda uri kumureba kuri kamera nimba uzi ko ari na mukuru njye uri kumureba ni umwana ukiri muto cyane. Please ibintu byo gukina filime byakujemo nka ryari? Byanjemo nka ryari? Ni inzozi wari ufite cyangwa duciremo nk'urugendo rwawe? Ntabwo ari inzozi nta nubwo nigeze ntekereza ko nzabikora. Byaje nyuma kwa kundi ibintu biza ukavuga uti let me try it bikarangira ubikoze. Ntabwo nigeze mbitekereza nta nubwo nari nzi ko wenda yaba ari nabigira nyine yaba ari impano yanjye byaje gutyo nyine nisanga ndi kubikora byarantunguye. Numva ngo ntabwo wigeze ubitekerezaho mbere ko wenda ushaka kuzaba byarakugwiriye muri make? Nisanze ndi kubikora mvuga ngo reka mbigerageze ndabikora nyine. Wenda reka tujye kuri mugenzi wawe nawe weho byatangiye gute? Mfite ndabikunda ndabikunda gukina filme so nagize amahirwe mbona aho kubikinira nuko nabyinjiyemo rero ngize izo chance. Ariko nka mbere wenda mbere y'uko utangira kubikina ni nkandi muntu wakwinspiraga cyane ku buryo wenda wavuga ngo hari umuntu wabigukundishije muri filime z'inyarwanda? Muri filime z'inyarwanda mama bakunda kwita mama Nick nabigukundishije wumva ko nawe ushaka gukina filime? Wenda reka tujye mutangira nk'ukina filime byanze bikunze hari imbogamizi mwahuye nazo? Ikintu cyose kigira imbogamizi sinzi ko niyo waba usirimba wenda nicyo kintu cyiza nzi wenda byanze bikunze hari ukuntu abantu baguca renjinga?
kwenda duhere nko muri family wanyu babifataga gute umunsi wa mbere ndujya gukina movie nyizie challenges wenda zikomeye ushobora kuba arahuye nazo mbo icya kubabyeyi bo nta kibazo babigizeho cyane ko bagomba kunshyigikira mu byo nkunda barabimfashagamo cyane ko bari babizi ikintu cyanshalenjinze ni uburyo bwo kwacting imbere y'abantu ikintu kitari riyo ariko ugashaka uburyo ki ucyactinga nkaho kirimo kuba ikindi nyine uburyo bwa social media kujya ku makamera watinyaga kamera yego ariko nirotruva nyine byarabaye yego numva nibyo bintu numva byanshalenjinze cyane kumenya kwacting ariko nanubu still nawe turakiga hari umuntu ukeza kuganira ejo bundi nawe ni umukinnyi wa film aratubwira ngo bajyaga bamubwira ngo imbogamizi nini yari afite ngo bamubwiraga ko najya kuri social media ashobora kuzabura umugabo ako kantu gashobora kuba karaguciyeho we nta bwoba wari ufite wenda ko oya nta bwoba bw'ibyo nari mfite n'ubu ntabwo mfite urizeye mbese muri make nibaza ko wagukunze atakureka kubera ko yakubonye kuri social media nuvuga ngo byibura wenda hari nk'amarole wenda abakinnyi ba filime mama ufite ugasanga wenda banditse muvi runaka ukinnyi uri nk'indaya cyangwa uri ikindi kintu ni mu byayo marole muri muvi mukina ugakina uri nk'umukobwa w'ikirara muri filime dukina ntabwo ntagizorore zirimo ni filime ahanini nshaka nko gufocusinga ku bintu bya Gikristo na realite y'ubuzima busanzwe ariko hatarimo ibyo bimwe by'uburara uburaya ntabwo aribyo dukina yego ni realite y'ubuzima busanzwe muri rusange ubwo nyine nk'ubwo navugaga bwa gipfubyi tukoze umwana utumvira ariko ibyo byo ntabwo birimo umuntu w'umusinzi inzoga ikirara ntabwo birimo nta nubwo nabikina reka tujye kuri Liz uyu munsi wenda haje nka muvi yanditse bakaguha amafaranga afatika kandi wenda izakuzamura ariko wenda bakaguha nka role yo gukina uri indaya hari ibintu nyine uba wumva wakina n'ibyo utakina bitewe na privacy yawe cyangwa se n'inzira twayobotse ya gikristo turabakristo ntago rero ntago ibintu binyubaho bituma abantu banyubahuka cyangwa se ngaragara mu isura mbi cyane ntago nabikina kuko ntago nabikorera ko ndu kubera ko ndi umukristo gusa nabikorera no kwiyubahisha nanjye ubwanjye cyangwa se n'umuryango nkomokamo cyangwa se n'inshuti zanjye so iriya filime dukina rero ntago nivuga butumwa mu buryo bwa filime buri muntu wese akora hari abaririmbyi hari abagisirimberi natwe rero ni buriya buryo twashatse kunyuzamo ubutumwa bwacu bivuze ngo nyine ibintu bibi ntabwo tujya tubikina ubwo nuvuga ngo je ne sais pas ntabyo wakora niba basi ubwo amafaranga baguhereza aruta icyubahiro cyawe se n'umuryango abaho ntabwo bishoboka wenda reka tujye ku nyungu ushobora kuba watangira gukina filime n'iki kintu wenda gikomeye ushobora kuba warakuyemo ku buryo wenda n'umuntu uzadukurikirana ashobora kuvuga ati nanjye ngiye gukina filime koko niza ari ikintu yagezeho subi inyungu ni iyihe mu buryo bufatika financially haba harimo inyungu no mu buzima busanzwe nyine byanyigishije kuba kuvuga like imbere y'abantu bakureba ni ibintu byangoraga nta nubwo biraza wenda cyane ariko nyine muvi yarabinyigishije kuvuga hari abantu bamanze amaso byari ibintu bingoye nyine narabishoboye biranamfasha no mu buzima busanzwe kuko ntabwo twaba tubikora nta nyungu tubikuramo inyungu irahari idufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi hari icyo byaba byaraguhombeje se hari ikintu wenda kinini ushobora kuba warahombye wicuza ntacyo nahombye urebye ntacyo n'abantu wenda babifata nabi nuko batari basobanukirwa ko ari acting ari ibintu tuba turi gukina byanditse bitanditswe natwe
niba wenda kandi nabo ntaga nuko batabisobanukiwe ariko kubera ko nyine nko mu buzima busanzwe hari igihe ureba ugasanga umuntu asanzwe kwanga bitewe na role ukina azi ko uri umugome ugira umushiha ugira umutima mubi nicyo kintu wenda kantu gasa naho ari kabi nabonyemo hari abantu baba bazi ko ari acting ariko hari n'ababa bazi ko ariko bimeze akaba rwose aranakwanga mu mutima we ariko nabyo ntabwo navuga ko ari bibi kuko ni ukutamenya wenda kubitera n'ubundi ni byiza pe mugenzi wawe we wenda tujye wenda nko ku gihombo ashobora kuba muvuye aramuteye kujya kuri social media wenda hari ikintu kinini ushobora kuba byaraguhombeje ushobora kuba wenda wicuza ngo natakaje iki ngiki oya ntacyo natakaje ntacyo watakaje nta kintu na kimwe wicuza kuba waragiye kuri social media ugakina muvi ntacyo nicuza nta na kimwe noneho tujye ku nyungu ushobora kuba warakuyemo kuba watangira gukina film kugeza uyu munsi nk'uko mugenzi wanjye yarabivuze uburyo bw'ibifatika twarungutse no mu buryo bwo kugira icyo umuntu amenya cyane ko jyewe ari ibintu nkunda numvaga ari nka kariyeri ndi kubaka nari mbonye fondasiyo byaramfashije nyine kubona aho ntangirira cyangwa kubona abanyigisha muri uwo mwuga nkunda niyo mahirwe akomeye nagize ko nabonye umfata akaboko niyo filime ya mbere nakinnyemo kandi nyine ni nayo nigiyemo bedawe kubera ko iyo umuntu agitangira bwa mbere biba ari ukwiga ushyiramo ko ubikunze ugashyiramo ko ugomba kubikora ariko burimo kwiga so nashimye ko rero nabonye aho ntangirira nubaka kariyeri yanjye mbona no mu buryo bufatika nyine nk'uko yarabivuze yawe bw'amafaranga ngira ngo nawe kubona rwose urabona ko muri bamwe mu bakobwa bafite fresheri ntitwatinya kubivuga kuko reka nimba ufite televiziyo imenetse wenda reka nimba umuntu uri kubareba wenda barebera kuri screen zimenetse ariko njye twicaranye ndabona bumeze neza nta kintu umuntu yabashinja rwose physically reka dukomeze noneho mu kiganiro cyacu noneho uyu munsi mwicaye i Nairobi muri bamwe mu bakobwa bazwi muri abastari sinatinya kubivuga murahakanye ni muri bamwe mu bakobwa bazwi cyane kuri social media uyu munsi tubasanze i Nairobi ni nk'iki wenda gishobora kuba cyarabazanye cyane niba atari bo twagiye tubona ba Kanyombya baza twabonye Jeannette na Freddy baza twatangiye kubona indasiri yo mu Rwanda isa naho baza kwimurira ibintu byabo inaha ngaha mwebwe ko tubasuye tubasanze i Nairobi byifashe bite twaje i Nairobi mu bukwe bw'umuvandimwe pilote nicyo cyatuzinduye ahanini ko twagize chance zo gutarama no kuramukanya ku bavandimwe n'inshuti ariko ahanini twazinduwe n'ubukwe bwa pilote bimeze bite nibyo ibyo avuze nibyo twaje nta yindi gahunda dufite ntabwo twari tuzi ko namwe tuzababona twari tuje tuzi ko tuje mu bukwe bwa pilote tugira amahirwe yo guhura n'abanyagitaramo abayumbe n'abasitari bandi nkamwe murasirimba turasirimba ujya ubishobora na turasirimba ko muri muvi ntarabona wenda ucaho ngo use nk'usirimbaho gatoya ntabwo urabona ndasirimba ndi umunaziri ntabwo mubizi turabanaziri nimba batubeshye ugende hariya hasi muri comments wandikeho ngo aratubeshye tuzamubaza byinshi oya ntabwo mbeshye hako hari nk'umuntu wenda ushobora kuba ari kwitegereza nk'aya masaha wenda akibaza murabizi ko hari umuntu ushobora gukundira undi kuri social media hari umuntu ushobora gukundira undi kuri social media hari umutipe rwose ushobora gukurikirana kino kiganiro akavuga ati ntitaye ku cyo bari kuvuga ariko njyewe ndirebera isura gusa ariko wenda mubabwire tubabwire ni ukubabwira wenda nyine nk'umuntu ushobora kuba yagukunze yakubona gute hari abantu wenda nzi ashobora gukurikirana ikiganiro kikarangira akavuga ati wenda ntiteye ku byo Liza ari kuvuga ntiteye ku byo uri kuvuga kino kiganiro ndashyira ibyo wenda nakunze muri uwo mukobwa ni ukuri turamushimiye tutaranamumenya arakuze kuko gusa imana imuhe umugisha aho ari hose niyihangane turamwishimiye niyihangane ubwo atagiye i Kigali ntacyo mwavuga
umuntu wenda wadukunda cyangwa se udukunda kuri social media rwose natwe turamukunda niba yumva nyine ari interested kukomeza kutumenya yajya areba kuri platforms z'abana ziri tuba turiho akadukurikirana hariya nyine kuri House of Worship abantu badukunda bakeneye kudukurikirana badukurikirana n'ubundi mu bihe series tubafite n'ibindi bintu byinshi wenda turimo gutegura bizabageraho kuri House of Worship nyine channel muzajya mutubona wenda tugenda tugana ku musozi w'ikiganiro reka tujye wenda ku nama zanyu ku mwana w'umukobwa ukizamuka wumva ko ashobora gukina muva ariko akumva wenda afite imbogamizi baramuca intege nawe ubwiwe ntafite icyizere wenda nk'abantu mwazamutse uyu munsi mubikora nk'umwuga niyihe nama uyu munsi ushaka kugira umwana w'umukobwa wenda ushaka gukina muva inama namugira nimba koko ibyo binabikunda azabijyamo amahirwe menshi mu Rwanda ari amafilme menshi nyarwanda kandi ari ababyeyi bigisha abana gukina filme nko mama Nick nari mvuze afite ishuri navuga ko ari ishuri nyine yigisha abana gukina filme na harahari henshi hatandukanye agize amahirwe aragenda ahantu bakamufasha ikindi kujya muri filme na amafilme atandukanye hari igihe ushobora kujya muri filme ukajyamo cyane ufokasinze ku mafaranga wenda baraguhemba ariko utagiye kureba ikintu ngiye gukina kizangiza fitire yanjye ese ikintu ngiye gukina hari ni message kiri gutanga hanze ku bakurikira iyo filme ese nimba ikina nta biransaba guta indangagaciro zanjye cyangwa ndakomeza indangagaciro zanjye so nimba abigiyemo agomba kugira ibyo atagomba gukina singa yaba bikora umuntu akora ikintu akunze cyangwa yumva ashoboye ariko ikintu cyose umva cyagutakariza indangagaciro nibaza ko nta mpamvu yo kugifokasingaho ahubwo utanga igifite inyungu rusange kuri wowe famiye yawe ndetse na public bakureba bakurikirana ibyo bintu bakinnye iyo message batambukije ya message namuha rero nuko atagomba gukina ibyabonye akurikiye amafaranga bamubwiye ko uzakina tuzakora kino cyangwa se ube tuba umustari step by step Lizo wasinziriye none inama zawe noneho k'umwana w'umusore uyu munsi ushaka gukina muva ariko akumva afite imbogamizi k'umusore abasore buriya nuza ukuntu biba biri risky cyane ku bakobwa ntabwo ari kimwe n'abahungu ndatekereza abasore biba bisa n'ibitandukanyemo ariko as long as ubikunda rwose na nyine nakubwira ngo ubikomeze ni ibintu byiza ku muntu nyine ubikunze kandi ubikora bimurimo atarimo kubyihingamo ni kariyeri nziza utasebetse keretse wenda ukinnye ibintu bibi bishobora kugusebya ntabwo ntekereza ko amafaranga wayarutisha icyubahiro cyawe nabivuze kare na konkuraje n'ubundi kubikora kubera ko nanjye narabikoze kandi nabonye ari byiza wenda hari umuntu ushobora kuba babonye hano i Nairobi akibaza mu by'ukuri mwaje nk'abanaziri mwaje giti cyanyu mwaje nk'abakinnyi ba muvi cyane cyane ko umuntu mwatahiye ubukwe nawe yari igisirimba twaje ku giti cyacu twaje mu buryo bw'inshuti twaje mu buryo bwo gushyigikira umuvandimwe ntabwo twaje mu buryo bw'abakinnyi ba filime ntabwo twaje nka timu y'abanaziri twaje gushyigikira umuvandimwe wacu ariko mugeze hano muhura n'agasa mwumvisha agakunga cyane twe dufite amatsiko menshi yo kuza Nairobi niba wari ufite nayo gusirimba nicyo nyine ikindi cyari cyo guhura na Ndutira mwarabushanye uri umufana wa Ndutira cyane bikomeye ndamukunda wenda umukundira nk'iki cyane Ndutira araririmba akamfasha namumenye kera nyiri umwana muto nkajya numva nyine indirimbo ze
cyane ko aririmba indirimbo z'ikiyumbe araririmba akabishyira umutima we wose ukabona bifokasinzeho nawe akabifiringa akanezerwa ku buryo nyine akwatractinga nawe ku buryo wumva ba interested n'ibintu arimo ahubwo I wish ko nanjye namenya kuririmba kuko ndi igisirimba kandi ndutira akaba adacuranga igisirimba cyangwa ukunda be kuririmba cyangwa ukunda be niba ukunda gucuranga igisirimba oya bamubwire ntabwo nkunda igisirimba gusa ku buryo nakunda n'indirimbo nkunda kuririmba ahubwo ni amahirwe menshi mfite yo kumenya kuririmba cyane ariko nkunda abaririmbyi icyo nabo ndabakunda kuko bacuranga ibyo mbyino ngira nk'abacuranzi babiri ukunda cyane wenda uretse suvuga ngo ni muri Kenya mu Rwanda n'ahandi abacuranzi babiri b'igisirimba wumva ko kabisa so ntabwo ndi bujye kunaminga buri muntu bose ndabakunda oya mbwira babiri bagushimisha wenda ushobora kuvuga ngo uyu munsi ngiye nko gukora igisirimba aba bantu babiri bashobora kuncurangira ni bose kuko barabishoboye oya none se nanjye ko ngerageza ndabishoboye oya nakubwira abo bose ndabizi ko babishoboye ariko byibura hari babiri wenda uzivuga ati ko bari best ntabwo ndi umuhanga cyane kumenya ngo uyu nguyu namushyira kuri no level undi ari hasi bose mbabona at the same level Liza wowe ubona gute turanga neza tukatunezeza Liza hari abantu babiri bagushimisha cyane wenda mu gisirimbo wumva ko wabikora biri perfect ntabwo ari bose cyane ariko abo tuzi abafite abari famous n'ubundi namwe muzi mbwira babiri bari famous wuzi bazima kabisa bose ntabwo bari famous bose njyewe nta nubwo mba nzi bose bari famous ese kuki muri gutinya kubavuga oya ntabwo ari kubatinya mbwira babiri erega nawe uzi wenda mva nkubwire na umenya gusirimba nakuze nzi umuntu umucuranga ubundi twe tuzi ibirabyo kuri disketi umuntu wa mbere namenye bwa mbere ni Beya yego so rero nyuma namenye amahirwe nagize amahirwe yo kumenya Nzungu Crema Aimable kumenya Musabwa kumenya Tresor kumenya Merci abo bose ni abacuranzi beza pe bishoboka yabo reka tujye kubaririmbya babiri b'abasore batarashaka baririmba ukumva kabisa batarashaka mukongomani Frank na Alex ubwo ni mukongomani Alex wo muri Gisubizo na Frank bararimba ukumva baririmba neza Jacques yarashatse mama ntabwo baravuga batarashatse mbonye ntabwo usabye babiri ahubwo ndaruha mvuge benshi na Prosper ndakumubwira ni benshi rwose babishoboye kandi bafashe imitima ya bera wenda reka tuzi hano nk'hano muri Kenya wenda muri mujya mukunda wenda gukurikirana entertainment yo muri Kenya cyane yego wambwira wenda nka cano zibiri uzi muri Kenya wenda wenda ukunda kureba cyane Mojawetu TV Moses n'amahoro ukunda kubakurikira cyane reka numve ko bazi cyane ukunda kureba iki ku mahoro cyane wenda yewe ni ndutira ndutira hanyuma hano kuri uwo moja ndutira nabonye ajeho nka vuba undi nabonyeho cyane ni Mandela kandi Mandela ndamukunda nawe aririmba neza muraziranye se ntabwo tuziranye kandi nawe aracyari umusore ntiwamuvuze muri ba bandi ntabwo nzi nanjye muzi kuko nyine ari umusitari kuko anaririmba ariko nyine aririmba neza uririmba neza nzamukuramukiriza yego murakoze byanze bikunze kino kiganiro kiza mande ikubitagasha dore abana bagukunda uko basa nyabo ni ikubitagasha Liza ko waboyetse cyane ariko ni nkaho ukunda inzara cyane ndaza gushyiraho ziriya nzara wenda abantu baze kubikurikira cyane Liza ukunda iki cyane mu buzima mu bijyanye no kurya aho tubeshye ntagusanze uri kurya mu nzu uragaca se nkunda inkoko n'amata nibyo n'ifiriti ubundi nariye inkoko nkarya n'ifiriti nkanywa amata ndabona kuri titre tuzandikaho ko Liza yigize agaca ageze i Nairobi
Tugana ku musozi w'ikiganiro ndagenda mbaza buri muntu akabazo k'amatsiko. Duhera n'ubundi ku ruhande by'umoso nk'uko ariho twatangiriye. Liz, ufite boyfriend? Hari iki kibazo barakibaza? Barakibaza rwose. I think that's my privacy. Nago ari ibintu nasubiza hano kuri social media. Uze kukimbaza mu gikari ndakigusubiza. Ubwo bimyamakuru Ese buriya niba ari gukurikirana ikiganiro we nimba nahari buriya ntumuteye mu rujijo? Iyo ni privacy yanjye. Abona mushwanye ngo mu kiganiro ntiwamuvuze. Mutazansenyera. Nibyo uvuze. Nimba ruhari wabona bisa. Oya, ariko ijambo rimwe ndanababwira. I'm not searching. You're not searching. Go. Full stop. I'm not searching. Ntago bivuze ngo wenda nta gisubizo kirimo hano. Kuko wenda nshobora kuba ntarimo gusacinga atari uko mufite unihagije mu busima. Ukabona atari ukwihaza. Hari igihe umuntu aba atari like I'm not ready yet. Ntago ndaba ready. Ushobora kuba ari I'm not searching atari uko utamufite cyangwa se umufite cyangwa ataraba tayari nyine kugira ngo ujye muri relationship. Ubwo nyine ba guessing. Bahanure mwumvisha harimo n'abanazi muhanure basha. Ubwo muhanura abahanura. Winnie, kuki ukunda gusirimba? Ndabikunda. Ahubwo se kuki ukunda igisirimba? Ndagikunda cyane. Nakiboneyemo umugisha mwinshi. Nabona amahirwe menshi. Ninjije mu gihe kuvuga ngo wakiboneyemo umugabo. Oya, simbizi. Tuhanasanga nabyo bishoboka. Cyangwa yarakubwiye ko ari cyo yagukunda. I think so. Uragikunda cyane? Bikomeye, n'umutima wanjye wose. Niki cyatuma ureka igisirimba? Ntacyo. Nta na kimwe. Wenda dusapozinga wenda ushatse nk'umugabo akakubwira ati sinshaka kuzongera kubona usirimba. Ntabwo bishoboka, ariko ndifuza ko ntabona umugabo umeze gutyo wambuza icyo nkunda cyangwa se cyane ko ari no gukorera Imana. Nivuga butumwa mu buryo bw'igisirimba. Ntabwo nabireka. Ntabwo wabireka. Ongera utekereze neza. Ongera utekereze neza. Oya, ntabwo mbitekerezaho kabiri. Ntabwo igisirimba ari ikintu nize ngana gutya cyangwa ngo nko mu myaka itanu itambutse. Oya, natangiye gusirimba mfite nk'imyaka nk'icumi cyangwa cumi n'umwe. Rero kugeza nonaha urumva ndakizi, ntabwo ngiharaye. Ndagikunda. Ni ubuzima, cyabaye ubuzima. Ubuzima kabisa. Reka tugane ku musozi w'ikiganiro. Tunabashimira kuba twabanye muri iki kiganiro. Tunizera ko ibyo muzagenda mukora mu minsi iri imbere bizagenda bitugeraho. Mwakoze cyane.